Twongeye kubasuza nshuti bakunze mukurikiye Gutya TV. Uyu ni wa mwanya mbagezaho ibiganiro birimo inyigisho zitandukanye. Nshuti rero bakunzi ba Gutya TV, ndagira ngo noneho tuganire ku kintu. Ese ni izihe posture zishoboka ushobora kuba warunguramo umuntu muri gukorana igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina? Nshuti rero bakunzi ba Gutya TV, yuko amaze gukora subscribe, like and share, comment nazo ukazishyiramo, waba ukoze neza cyane, binatwereka yuko udukurikiye. Rero posture ngira ngo tuganire, hari posture nyinshi zishoboka ushobora kurongoranamo n'umuntu kandi mugahuza, mukaryoherwa mwese, mukumva murizihiwe, umubiri wanyu ukumva mbese urabohotse, umeze neza, bitewe na posture wamuhayemo cyangwa se bitewe n'uburyo nawe ubwawe wamwihereye igitsina, wirekuye ubishaka, my friend, atari ibintu byo kuza uhatiriza ng'iki n'iki, sibyo? Rero ikintu nagira ngo mbanze nkubwire, posture ya mbere ugomba kuba wakoresha, hari posture izwi n'abantu bose ushobora kuba wakoranamo n'aba bantu bisanzwe, nka kuno n'umwana muto ukinisha ibyo bintu aba yizi, yo kuba umugore yajya hasi umugabo akaba yamujya hejuru. Iriya ni posture iryoha nayo cyane, ariko cyane cyane ikaryohera abagore. Abagore ntibiryohera cyane, kuko mu gihe we aryamye ewana agaramye, baba bagenda bamurongora, noneho uko ijyamo yose akayumva neza fresh. Noneho iyo ari nk'umugore nyine uzi gutanga nk'igitsina neza, niho usanga nimba wenda yamurongoye agenda amunyongera, yasa nk'uzamura amaguru ewana ukumva, sibyo? Noneho sasa ukaba uri nk'umugore ewana uzi kugitanga neza, ari wa mugore umugabo kujya hejuru ukamenya, ukavuga uti mu gihandeho ewana ndamenya kwinyongeranya. Noneho washaka ukanazamura nk'akaguru ewana akagifata neza. Noneho uko agifashe urabona uba wazamuye akaguru, ukajya ugenda uko agenda ayishyiramo ewana, nawe ugenda umanuka mu gake uyizamukira, wongera ugira ute nyine kwa kundi abagore mugomba kunyongera abagore banyu, sibyo? Abagabo banyu. Noneho yangize yashyiramo volume uko yumva ageze aho aryohewe, ewana ukazamura nawe nyine ugahita ugira urya. Hari n'igihe uhita unamugobokera agahita ayifatira ahangaha neza, sibyo? Noneho uko nyine agenda ashyiramo niko noneho nawe ugenda urushaho kuryoherwa. Ariko hari akantu wowe ugomba gukora mu gihe waryohewe, ntutume arangiza, kuko iyo ameze gutyo nimba wowe wumva waryohewe ujye uhita usa nkaho umufata mu gihe nyine umwifatiriyeho, abe asa nkaho acika intege. Mu gihe nyine waryohewe ukumva yakomeza, noneho uko umufashe ngo ase nkaho acika intege, uhita nyine ukomeza ukamugushamo. Iyo yongeye kumva ashaka kongera kwataka, nibwo ahita yongera akakurongora, sibyo? Noneho yarangiza ya minota ikabasha kugira ite, ikabasha kwiyongera. Iyo niyo posture ya mbere nari nkubwiye. Posture rero ya kabiri, ngiye kubabwira posture ikunda kuryohera abagabo cyane. Posture ikunda kuryohera abagabo cyane ni ya yindi umugabo akenshi akunze kuba aryamye, we mugore ukicara ku mboro ye ukamujyaho, sibyo? Rero icyo gihe iyo umugabo yamaze gufata umurego, mbese igitsina cye ubona cyahagaze, warangiza ukaza ukayicaraho, niho hahandi utangira kuba ewana wagera ku gikorwa neza gutya nyirizina. Mu gihe noneho wayicayeho, ikintu wowe ugomba gukora, ugomba gutangira uyiriho, ukajya ugenda uyizaho, uyimanukiraho gake gake, uyicaraho gake gakeya. Noneho uko uyicayeho gake gakeya, aba ari nako ugenda umurya utunwa, ukomeza kumukarisa, ugenda ukoza akarimi mu gutwi, wonka mu gutwi, ewana ugera aho ngaho nawe ukumva umubiri wirekuye. Ariko noneho uko ugenda wumva urushaho kuryoherwa cyangwa ubona ko umugabo abirimo neza, ugenda wongeza volume, wongeza volume, mwana we. Noneho warangiza ewana kugira ngo noneho nawe umuryohereze bikaze, ugatangira ukayataka, ukayicara, ukayicaraho cyane, ugenda uyimanuka uzamuka gutyo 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 gutyo, ewana mbese nawe ukamukorera iki, ukamukorera akazi kose, sibyo? Iyo posture rero abagabo barayikunda cyane, kuko hari n'igihe umugabo aba arimo arakurongora nawe byaterwa n'uburyo nyine yumva yaryohewe, wenda utangiye gucika imbaraga, nawe ni hahandi ahita atangira mu gihe nyine aryamye gutya, nawe agahita atangira akagufata gutya, agahita akuzamukiramo, sibyo? Uri kubireba noneho uko aba ayishyiramo, noneho we aba yayishyizemo n'imbaraga yose, ayizamuramo, wumva yakwiriyemo hose, akomana ukumva ahantu hose ewana irimo neza fresh. Iyo rero posture mubimenye mwa bagore mwe, abagabo barayikunda, kandi nubwo aribo bayikunda natwe turayikunda, kuko tuba turimo twijombera imboro aho dushaka, ko tuba tuyifite mu biganza byacu, nitwe tuba twayishyiriyemo, tumenya ngo ndikaraga gutya, ndanyonga gutya, ewana ndakaranga akanyobwa gutya, ewana menye uburyo nyine ngomba kuyicaraho neza fresh. Kandi mu gihe uri kubikora nawe wumva ubyishimiye n'umugabo wawe, bitewe nuko uri bubimukorere nawe aba yumva abyishimiye bya hatari, sibyo? Hari iyindi posture yitwa giti. Ese waba uzi posture yitwa giti? Kora subscribe, like and comment, ubundi dukomeze dukore na share, ewana uzisangiza abandi nabo babashe kuba basobanukirwa. Posture rero yitwa giti ni posture ushobora kuba warongoranamo n'umuntu umuziritse. Hari ukuntu ushobora kuba wagenda ukarongorana n'umuntu, aho we bitewe n'uburyo yumva ashakamo igituba, cyangwa bitewe n'uburyo wumva ushaka kukimuhamo, ukagenda ukamuzirika amaboko n'amaguru, ewana gutya pe. Noneho we warangiza icyo gihe ikintu uhita ukora nuko umwirekura wumva bikurimo, ariko nyine ibyo ngibyo agomba kubikora mwabanje gutegurana, ubundi ukamuha igituba. Iyo uri nk'umugore utanyara kenshi aho ngaho, umugabo aba agifite, n'ubu ugifite kwifunga, n'ubu ukigize gutuba wagiye warangaye, aragenda akagukubitira, ewana akagukubitira neza fresh, niyo waba uri mu kagatare. Icyo gihe akenshi uhava ari uko wanyaye, uhava amavangingo yaje, inshuti yanjye. Ariko umuntu wumva yuko nyine ashobora kuba yakora iyo posture yitwa giti, gusa nyine ikoreshwa n'abantu bakeya, sibyo? Icyo gihe ahantu biryoha cyane ni uko akenshi ugomba nko kumuzirika nk'ahantu ku ntebe, sibyo? Intebe nyine ihagaze neza ikomeye, noneho we warangiza ukaza ugasa nk'umupfukama imbere cyangwa se ugahagarara. Icyo gihe uba umufite wese, inshuti yanjye, kuko nimba ameze uku waziritse aha n'aha ngaha n'aha ngaha gutya, ucishamo akagozi, noneho we yaryoherwa kwa kundi baba bajya kuyitakira, we aba yivugira oh gutyo nyine, kuko aba yumva nyine mu kanwa ntabwo aba agifite umwuka wo kuba yavuga ngo awusohore wose, kuko aba yumva yiziwe bya hatari. Icyo gihe noneho uko aryoha anameze gutyo, niho hahandi agerageza kugenda kugira ngo naho utabashije kuba washyira nawe ube wahashyira, sibyo? Nshuti rero bakunzi bakurikiye Ihogoza TV, ngiye kubabwira iyindi posture bita akinyuma. Posture y'akinyuma ni igihe uri gukora igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina, noneho mwaba mushaka guhindura, ukabwira nk'umugore ati mpa akinyuma. Akinyuma rero mwa bagore mwe ni igihe wowe wagiye ku gitanda ukunama, noneho wakunama ugasa nkaho igituba cyose kijya hanze. Ariko noneho kugira ngo bibashe kugenda neza, kugira ngo umugabo acyumve, nuko wishyiramo yuko ugiye kukimuhana nicyo utitangiriye itama, noneho nawe ewana ukagenda ugasa nkaho utanya amatako gakeya, ubundi noneho kukimuha neza nayo ikajyamo neza fresh, nuko uba wunamye utya, noneho uko agenda yishyiramo, nawe ukajya ugenda ukanyongera gake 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 gakeya, sibyo? Uri kubibona. Noneho wagera aho ngaho ewana wumva nawe utangiye kuryoherwa, nawe utangiye kongeza volume, niho hahandi nawe uhita utangira ukamunyuguriza neza fresh, sibyo? Uri kubibona. Ariko noneho ikintu burya kiba cyiza cyane mu gihe azajya barimo kubikora, uzajya ufata intoki zawe use nkaho ukoza kuri rugongo yawe, noneho uko ayishyiramo nawe uzajya ugenda ewa ugenda ukoraho kuri rugongo, ukoza n'urutoki ku mbore ye, uyifata ugisubiramo gutyo ugenda ukoraho. Noneho waba uri nk'umuntu ewa ufite igituba kimeze neza fresh, akajya abikora uko ukozaho udutoki nawe acumita, ugenda uzana amazi, ugenda uzana amazi neza nyine gake gake. Iyo posture nayo yakinyuma akenshi umugabo utajya upfa kurangiza ayirangirizamo, kandi natwe iyo posture iri muri posture za mbere zituryohera. Ku bwanjye niko mbizi n'abandi barabizi, wenda abatayikunda bashobora kuba ari bake simbizi, ariko iyo posture iryoherwa n'abantu benshi. Reka ngaruke ku muntu twigeze kuganira, arambwira ngo ntago yarongora ngo sheri we cyangwa umugore we ngo posture yakinyuma, ngo ibyo ngibyo ngo wabikorera indaya. Aho ngaho uribeshya cyane, kuko nutayimukorera akajya ahandi bakayimukorera. Ntuzavuga yuko nge ntakubwiye, ntago ntago ari inyicarubozo, ahubwo iriya posture iraturyohera cyane. Iryo nibanga nkwibiye wowe twaganiriye, ndabizi uri burebe Ihogoza TV ndetse n'abandi mwese muri buyirebe, icyo kintu mukimenye, sibyo? Hano hari iyindi positeri ngiye kuganiraho yo kuba warongorana n'umuntu muri dushe. Urabona wagiye kogana n'umugabo wawe cyangwa se n'umugore wawe cyangwa n'umufiyanse wawe, mujya muri dushe, fata agasabune n'amazi mubanze mukarabe muke, nimumara gukaraba neza ewana umwanda nyine wabashizeho, wongere ufate agasabune kawe mu buryo bwa karesi, ugende nyine ewana, nimba uri umugabo ugende ukora ku mugabo wawe gake gakeya, ugende umukoraho gake gake. Noneho kwa kundi wagiye umukoraho niho hahandi ushobora kuba wakumva yuko niho handi nyine uhita uvuga uti se sheri wanjye ko numva noneho numva ndi kubishaka biragenda gute, nyine ibintu nk'ibyo. Wowe ewana nimba wumva ko uri open kuri we, ni mukarabane neza, mugende mumasanya mukozanyaho udutoki turimo turagenda tunyerera kubera agafura. Noneho mu gihe wumva wageze aho ngaho wabishatse, niho uzagenda ugafata nk'igitsina cy'umugabo, reka mere ku bagore, ugafata nk'igitsina cy'umugabo ukagenda ugakamenaho utuzi, sibyo, ukabanza ukayoza neza urufuro rugashiraho, nawe igituba ukacyoza neza urufuro rugashiramo, ubundi ukicara bugufiya ukabanza ukonka imboro y'umugabo wawe. Wamara kuyonka niko uzagenda ukora ku mugatuza ke, umubiri we hazabaho hakiriho akagasabune. Noneho umugabo nawe azarushaho kwiyumvamo ubushake bitewe n'uburyo uri kugenda umukoraho, yumva nyine hanyerera bya hatari. Niho hahandi uzajya uhita umanika akaguru kamwe akaguhagarara imbere ukagashyira nko ku gikuta, ubundi akakubya agaturu umuhagaze. Ako gaturu kararyoha cyane. Noneho uzi nk'iyakwegereye uhita ugenda wumva nyine umubiri w'unyerera ukavuga uti cyakora mu buzima wa mugabo we ni wowe unkosoye. Ibyo bintu rero biba ari byiza cyane cyane, ariko sibyo. Noneho warangiza ikindi kintu ngiye kukubwira, ikintu cya mbere ugomba kumenya ni uko umugabo wese uzajya aramuka bakurongoye ugomba kuzajya uhita umushimira, sibyo, ukamubwira ati sheri urakoze, uri umugabo mwiza, ni ukuri naryohewe. Ibyo bintu bituma umugabo agira ubushake kurushaho, sibyo, bitewe nuko nyine ubuzi gushimira. Akuzi kurongora umuntu ukamurongora ukihwasha ukagira ute, yarangiza ukabona ahise agwira atanakubwiye ngo urakoze, biriya bintu birababaza. Niyo yaba atakuryohereje uzajya ubimubwira, sibyo. Hano hari iyindi positeri nayo ngiye kukubwira, hari uburyo ugomba kurongoranamo n'umuntu, ariko akenshi reka mbihere ku bagabo. Nimba wowe uri umugabo ukaba wenda uryamye, ushobora kuba uryamye ariko umugore wawe yumva ashaka imboro ariko we ntabashe kuba yabona uko ahita agusaba. Urabona nk'uko njye ndyamye uku nguku nawe uryamye uku. Abagore benshi ntabwo tujya tubasha gutinyuka tuvuge ngo dushaka imboro, ariko mwa bagore mwe mutinyuke mujye mumenya kwisabira, sibyo. Noneho uko nguko wagiye nyine umwisabira niko hahandi uzaza ukamera nk'uryamye gutya. Noneho ikintu wagabo kiza kuvuga ko umugore abishaka, akenshi muzajya muryama ubona ari kukwegereza iki gice cy'inyuma gutya, sibyo. Noneho uko abarimo arikikwegereza ubwo nyine nawe ujye umenya yuko kabaye. Noneho hari n'igihe umugore ahita atangira agahita akurenzaho akaboko gutya, kakaza nk'aha ngaha inyuma agenda kwikoreshwaho, cyangwa akamanuka akinjira ku gitsina cyawe agifata agasa nk'ukirambika hano ku matako. Ayo niyo mayeri cyane cyane dukunze gukoresha abagore, sibyo. Icyo gihe rero sasa kugira ngo uzahite umukubita akantu kameze neza, wowe uzahite umukarisa nyine yimereye gutyo, mumeze nk'abihugiye mwibereye mu bindi, umukarise gake, kuko we umugore buriya washatse ibintu cyane yewe abakaze aba arimo agenda agurumana. Noneho uko mu gihe uzaba nyine we wimereye gutya, uzamukarisa nurangiza inyuma ugenda ukirigita mu gituba ushyira ku mwenge, ewana umugore nawe wabishatse wanakizaba cyoroshye bya hatari. Nurangiza wifatira imboro yawe uyimushyiremo, uko uyimushyiramo noneho umugore ubizi azagerageza byo ki azajya agenda ukwishyiramo, ariko agenda ewana asa nk'ugufasha, sibyo. Noneho kugira ngo bizahite binaryoha ari nako kandi bifatanyije, ushobora kuzahita ugira ute asa nk'uwitambika agahita kurenzaho akaguru, noneho yakakurenza wowe ugahita winjiramo ukaryamisha urubavu, akaguru kamwe kore hasi y'umugore akandi yakakushyize hejuru. Icyo gihe uba ugifite cyose, niho hahandi ewana uyishyiramo. Noneho uko wumva ugenda uyishyiramo ukumva ibintu ni fresh kabisa, ukumva ibintu ni umunyenga, sibyo. Icyo kintu rero ni ikintu ugomba kumenya yuko uko byagenda kose umugore washatse imboro ugomba kumurongora, ariko nawe ukajya umuganiza ukamutegeka neza yuko mu gihe wumva ubishaka agomba gukora ibishoboka byose akaguha neza igituba, sibyo. Bagiye. Nshuti bakunzi rero, positeri nagira ngo mbashe kubagezaho zari izo ngizo. Hari positeri nyinshi cyane ariko ntabwo nabasha zose guhita nzibabwira ngo bizite zirangira. Mwe munkorere teste, mukore izo nababwiye, ubundi nimurangiza nimugire izo mumenyamo muzashyire muri komenti. Ubutaha nimbona hari izo mwabashije kumenya nzahita mbazanira izindi.